tuzataha naho iwacu ni mwijuje igihe nikigera tuzataha naho iwacu ni murenge humura nshuti we ibigeragezo si karande na imvura y'abanishi pe izahita amen. Reka nshimire n'u Rwanda, ngiye gushimira u Rwanda rwatwakiriye turi impunzi baduheza aho tuba bafatikanyije na aseri, none tukaba tugeze ku ntsinzi kugeza uyu munsi wa ariko yeme muza mwibuka iwacu wagaze uja gutarama nimba uvuze ngo ugiye gutarama nkiriya zangarama ugasatagura umugano ukagenda utunga bucyo ukagenda ugutungira nk'itorosho ukagera yugera aho murakibuka umumama wagaze uja kwinjira kuja mu butayu ugaheka umwana ukamara iminsi 3 utarya ukaza ugenda uzunguza ikimuri gutya aho Imana niki totwibukira gusa iyo umuntu yagize ibyishimo uzubura icyo wovuga kandi ugifite bitewe n'impamvu z'ibyishimo. Jewe narishimye ariko reka mbaze nsubira inyuma. Umunsi bavuga ko general arangije naricaye ndicara nimba ubwenge bwanje bwari bukiri ku gihe nimba butari ku gihe sinabimenye. Ndibaza ndavuga ngo ese Mana we uzubesha se cyangwa si wewe wavuze. Hari ukuntu hasigaye habaho abahanuzi bakatubwira iby'ubuhanuzi, ndibaza nkurura ubuhanuzi nyibuka ko Imana yari yaramutanze ari impano ikomeye mu muryango yacu kandi aza ari Mose wacu. Iryo joro naricaye ndababara ariko nzagutekereza umunsi abana b'Isirayeli bava mu Giputa ni kuko byari bimeze. Mu by'ukuri Uvira ikaba yabaye tombe Uvira tombe amadubu muri he turi hano murahari turari nukuri turishimye cyane. bigo bajana n'abandi abana bacu ntibahutwajwe, abana bacu ntibatutswe. U Rwanda muragahoraho murakaramba, tuzahora tubavuga ntituzabibagirwa. Zikinyamakuru musanzwe muzi mukurikirana umunsi ko wundi, uyu ni wa mwanya twahariye ibiganiro imbere ya televiziyo zanyu. Muri kubona aba mama batagiye uko basa buzuye ibyishimo bitewe n'inkuru nziza iri gucaracara muri iyi minsi hano mu matwi y'abantu. Mbere yuko rero dukomeza reka babanze batwibwire, turahera ku muyobozi wabo hanyuma turaza kubabwira ibiganiro biri bukurikireho. Murakoze. Sawa murakoze. Amazina nkuko umunyamakuru abivuze, amazina yanje nyitwa Nyirabeza Chantal. Naturutse muri Side niho nkomoka. Murakoze cyane, nitwa Nyiramugisha Gentille, naturutse mu Bijombo ahantu hitwa mu Rusuku. Murakoze cyane. Ijya gatatu turi amadubu. Murakoze cyane, nitwa Nyirabuyange Nyanjishi, ndi dubukazi. Naturutse ku Ndondo muri teritware ya Uvira. Nanjye nitwa Munyana Furaha, nkaba ndi umudamu w'idubu. Naturutse Uvira. Sawa murakoze cyane. Muri kubona no munsi ari umunsi udasanzwe, n'umunsi w'ibyishimo n'umunezero. Amazina yanje nyitwa Nkobwa Nyihasha, naturutse mu Minembwe Irundo. Murakoze.
barakoze cyane ariko hari ijambo bakomeje kugarukaho ngo ni amadubu. Ese amadubu ni iki? Amadubu ni iki? Ko muri abagore b'amadubu, amadubu ni iki? idubukazi ni abarwanashaka, ni abantu birwanaho, niko navuga. Ni abantu birwanaho, ko turirwanaho, ko turagwanira uburenganzira bwacu. Yego turi batwirwaneho. Yego. Hanyuma ikibicaje hano? Ikitwicaje hano ko turaserebura intsinzi ya Buvira. Igihe cyari kirekire agahinda, twari kwaraheranywe n'agahinda. Batwotsa bakaturya bunyama, bakatwica urupfu rw'agashinyaguro, bakaduca amabere ababyeyi. Ariko uyu munsi Imana y'Umurenge yadutabaye, twabonye intsinzi. Buvira yafashwe nta rusasu rurimo. Rero uyu munsi ko turaserebura, yewe twanaguze na fanta yo guserebura ngiyi iri imbere yacu. Iki nicyo kibereka ko turi guserebura, rwose ni intsinzi turi guserebura. Murakoze cyane. Yego. Tubonye undi mubyeyi wacu wumvishije amakuru meza, akaba asanze bagenzi be hari, yumvishije iyo nkuru atayicarana, yumva yuko yakwifatanya n'abandi mu kwishimira intsinzi y'uyu munsi y'ifatwa rya Uvira. Mbere yuko tugira icyo tubaza, reka abanza twibwire, atubwire n'ikimugenza gitumye asanga abandi babyeyi hano. Ni karibu. Murakoze cyane. Yitwa Nyirabaje Perusi, ndi umumama yaturutse ku Irango muri Bijombo. Yicajwe hano no kwishimana n'abacu ku ntsinzi twabonye igihugu cyacu cya Buvira, kuko uyu munsi bari mu nzu batekanye, bafite ibyishimo kuko twarabisengeye. None Imana yaduhaye intsinzi, ubu turi mu ntsinzi y'amashimwe. Ndango no wakuzanira ikaratasi wakwandika manda. Rwose amashimwe ni menshi. Burya iyo ubonye ikintu wasengeye, intsinzi yarabaye. Nasenze mfukamye, nasenze mpagaze, nateze amaboko, ndavuga ngo Mana uhabwe icubahiro, kuko intsinzi tuyikesha Imana. Hanyuma rero usanze abandi babyeyi hano, uri kwiyumva ute? Rega tugiye gutaha. Turi hano kubw'ibibazo, tugiye gutaha mu gihugu cy'amasezerano, turi hano kubw'impamvu. Ariko kiriya ni igihugu cyuzuye, igihugu tujya mwiza kujya bidafumbiye, igihugu cy'umwimerere gakondo yacu. Twishimanye, si n'inshuti zaje twishimanye kuko twaragisengeye tugifatikanyije. None Imana yaduhaye intsinzi, ubu turi mu mashimwe. Turi mu mashimwe yo gushima ku mirimo Imana yakoze, yadukoreye imirimo ikomeye. Imana yaduhaye intsinzi muri make. N'icyo wabwira abandi babyeyi bataraza kwishimana namwe hano kugira ngo mwese mufatikanyirize no kwishimira intsinzi? Cyo nashishikariza ababyeyi bagenzi banje, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo tubabaranywe n'abababaye. Twababaranywe na bene data, twakoze uko dushoboye, kuko nta kindi twatabaje ijuru. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ni mu ntabaza nzabatabara. Twarasenze turatabaza ijuru, ijuru rirahurura. Ijuru ryaraduhururiye riradusubiriza. Ubu turi mu ntsinzi. Nshishikariza bene data nabo baze dufatikanye ku byishimo by'uyu munsi wa none twabonye. Arakoze cyane umubyeyi wacu, atubwiye akari ku mutima gatumye bimwicaza hano yishimira intsinzi y'uyu munsi. Dukomeza n'ikiganiro cyacu, Ndango barimo kubareba ku maso, barasa nkaho ari wa munsi baba bashingiye abakobwa babo n'abahungu babo. Nibyo biza bigaragaza umubyeyi wishimye. Rero tudatinze mu magambo, reka batubwire akari ku mutima, duhereye kuri perezida wabo, umuyobozi wabo, atubwire uko bari kwiyumva, kuko ibi ni ibirori. Nabonye arimo fanta, kandi mu bukwe niho tuza tunywa fanta n'ibindi birori tuba twishimye. Nabyo rero birangana n'ubukwe. Uyu munsi n'uw'ibyishimo, buri wese yakagombye kwirekura akavuga amashimwe y'Imana. Hanyuma reka nawe tumuhe mikoro agira icyo atubwira, aganirize na bagenzi be, batubwiye birambuye uko bari kwiyumva, uko bakiriye intsinzi. Sawa, murakoze cyane yeme. Buvira tombe. Buvira tombe. Mu by'ukuri icyo nobwira abagenzi banje, yeme reka mbanze mbwire bano abanyamakuru n'abadukurikiye
ntabwo turi abasazi kandi Bibiliya ivuga ngo nimba turi abasazi ba Kristo. Ntabwo turi abasazi, turubatse, dufite abana, turashingiye. Ibi byose ni ukuri n'ibyishimo. Ni ibyishimo dufite mu mitima yacu. Jewe uyu munsi kujya bavuze ngo abagore nibo babanjije kumenya ko Yesu yazutse, twamenye amakuru ko Buvira yafashwe saa 12. Turaserebura, turishima, tubyina intsinzi. Nico gihe ayo masaha niyo twahagurutse tuzaniye ifanta muhamubona gutya. Ariko ntizarekeraho. Naratashe njewe maze gushika mu rugo, ndabyina ndatamba ntambira Imana, nyibutsa Imana amasezerano. Mu by'ukuri n'ubu nyine turacari ko twibutsa Imana amasezerano. Rero aba bagenzi banje bari hano n'abandi basigaye, ndabizi ko twese twishimanye, turishimye, tutobona uko tuvuga, kandi ni ukuri turamadubukazi. Shimira nyakwigendera makanika, yaraduhetse, aheka ababyeyi bacu, aheka abana bacu, ikivingwa gisige Sematama aragifata. Ni ukuri sinabona ukuntu navuga. N'ubu abana bacu ni ukuri barahagaze, kandi natwe tuzatubasengera ntituryamye. Mbwira na bagenzi banje ngo ntibibagigwe, bazabibuka na za nzuzi zacu ziza zisa n'amatavuye mu nka. Umunsi bavuze ngo Buvira hafashwe, nagiye nkibuka uruzi uko rwita, nkibuka urundi, nkibuka Gakomero, nkibuka Karenge. Ndavuga ngo Mana uhabwe icubahiro. Mu by'ukuri yeme aba babyeyi mwicaye hano ndabashimiye kuko babivuze, ndi perezida wabo, ariko aya ni amadubukazi yeneje zangombwa byose. Ni ukuri turakomeje, inibihuha byose muhamubona byose, n'ahandi na za Baraka na za hehe. Ndabizi ko Imana yatugabije kiriya gihugu, tuzagitaha, kandi cyo nishimira nuko tuzotaha iwacu. Kuko yeme sinobona uko nobivuga, reka ndekera handacura abandi, turakomeza tuganire. Murakoze cyane. Mbera mugenzi wawe natubwire uko ari kwiyumva. Turishimye cyane kuri uyu munsi, kuba tugejeje kuri uno munsi. Mu by'ukuri Uvira ikaba yabaye tombe. Uvira tombe. Uvira tombe. Amadubu muri he? Turi hano. Murahari? Turahari. Ni ukuri turishimye cyane kubw'uyu munsi. Kuba ni ukuri icambere nuko dutangiye dushimira umunyamakuru watwemereye kugira ngo aze akorane natwe ikiganiro cy'uyu munsi. Wakoze munyamakuru. Ikindi cya kabiri, mu by'ukuri turishimye ko bano bamama bose baje kugira ngo twizihize ino ntsinzi y'uyu munsi. Nabo bagize neza, baraye bicaye barara batekereza hejuru y'abari abana bari kugwanira hariya, barara bicaye hejuru y'inzara y'ababyeyi bari hariya. Ariko mu by'ukuri uyu munsi Uvira ubwo yabaye tombe, ni tombe nyine. Ni ukuri turishimye cyane, turishimye. Hari igihe twacitse intege, ducika intege cyane Koroneri amaze kutuvamo. Ariko amaze kuvamo yasize avuze ijambo, aravuga ngo hari igihe ngo tuzarwana, ngo tukagwana nk'amadubu, ngo cangwe ngo tukagwana nk'ibirura, ariko tugwande dupfire gushira kugeza ku mutonyi wa nyuma w'amaraso. Ariko twaremeye turagwana. Ni ukuri kuba uyu munsi twabonye intsinzi, Imana ihabwa icubahiro. Ikindi kandi turakangurira abantu bose kugira ngo bamenye ko intsinzi yacu yabonetse. Bahaguruke dukorere igihugu cacu, dukunda igihugu cacu. Ariko yeme mwibagiwe inzuzi z'iwacu, mwibagiwe imirimo twakoraga iwacu, mwaretse ishaka. Na Nehemiya yaravuze igihe yari iriya mu bunyage, aravuga ngo reka duhaguruke dusubire iwacu, tuje kugwana, tuje kubaka iwacu. Ukuboko kumwe kukarwana, ukundi kugafata
ijambo rikavuga mu by'ukuri mureke duhaguruke dukore dukomeze dukoranire hamwe dukundane dukunde n'iwacu ntitukibagirwe iwacu bavandimwe. Hari abana bari mu kuririmba bakavuga ngo amadubu muri hehe. Amadubu rwose turahari ku bwabo, tuzahora tubasura. Ni ukuri Mana turi gutekereza ko mu kindi cyumweru tuzaba turi Buvira. Imana izadufashe rwose dusubire turenge ku misozi y'iwacu. Murakoze cyane. Hari umwe wambwiye ngo nta kindi kimushimishe nko kunywa amata ataguze y'umwerera atanatetse adafite ifuro ririmo ifarini. Hanyuma mwe murimo gutekereza muti kubona intsinzi uyu munsi tugezeho abantu benshi bari bategereje. Hari ikintu Imana yakoze, ni nk'umunsi Mose apfa Imana yahagurukije Yoshua na Kalebu. Abo nibo bagabo basigaye ku rugamba, aribo basematamo, ariko nabo bashimishwa cyane no kubona ko murimo kwishimira intsinzi. Nje ndamukurikirana buri munsi. Hari video narandebye nimugoroba arimo kwerekana muri isoko ry'Iposha mu Mikarate, ari kwerekana aho za duyi zari ziri, afite ibyishimo ku maso. Rero nawe naza kuri social media akabona ubunamwe mu bashigikiye nubwo muri mahanga, nawe bimutera ishema kuko afite ababyeyi bamuri inyuma. Hanyuma reka tuje ku mubyeyi wa gatatu uri kwiyumva ute. Ahantu ugiye gusiga amata yo kugura n'ibirayi byo kugura byari bimaze gupanda yo ku igare yiriwe ku zuba, urimo kwiyumva ute uyu munsi baramutse bakubwiye ngo uzamuke ruguru? yewe ndi kumva ari ibyishimo byinshi ko tutazongera kunywa amata yo ku igare yo gupimishwa mu gikombe. Imana ishimwe cyane. Ikindi cyanejeje natekereje ndanezerwa nuko batazongera kutumanura mu modokari. Nanezerewe ndanezerwa yuko batazongera kudukura mu bandi ngo bavuge ngo reba babandi. Icyo kintu cyanejeje. Ikindi cyanejeje kuba bafashe kiriya Uvira nuko tuzoca muri Sange tukwicaye neza tutunamye, byanejeje. Ikintu cyanejeje niza nibuka umunsi bakura Kamizobe bakamurya nuko batazongera kurya inyama z'abanyamurenge. Icyo kintu ntibazongera kuzibona, zagiye zajanye na babandi bajanye na rwaruzi bava ruguru. Ariko nanezerewe yuko batazongera kudukura mu modokari. Icyo kintu cyanejeje. Ikindi cyanejeje nuko icyo twaharaniye tukigezeho, byanejeje. Ndi kuvuga ndi kubanza ngatekereza ngo abo kwiruka, ariko twibuka yuko tutari iwacu. Nkavuga ngo ari umunsi tuziruka, umunsi neza tuzarenga Uvira tuziruka. Ariko na hano sinzi niba buraja kwira nirutse, aho bwirira ndiruka. Ndikumva nanezerewe, ndikumva naje bonshira nka sente ku mutwe, namara nkagenda mbyinana nayo. Niko nanumva. Reka mpeze n'abacu babe nk'abavuga ku byishimo. noneho jewe sinzi uko novuga. Iyo umuntu yagize ibyishimo uzi ubura icyo wovuga kandi ugifite bitewe n'impamvu z'ibyishimo. Jewe narishimye, ariko reka mbaze nsubira inyuma. Umunsi bavuga ko general arangije naricaye ndicara, nimba ubwenge bwanje bwari bukiri ku gihe nimba butari ku gihe sinabimenye. Ndibaza ndavuga ngo ese Mana we uzubesha se cyangwa si wewe wavuze? Hari ukuntu hasigaye habaho abahanuzi bakatubwira iby'ubuhanuzi. Ndibaza nkurura ubuhanuzi, nyibuka ko Imana yari yaramutanze ari impano ikomeye mu muryango yacu, kandi aza ari Mose wacu. Iryo joro naricaye ndababara,
nza gutekereza umunsi abana b'Isirayeli bava mu giputa ni nkuko byari bimeze ni nkuko kwacu ndavuga ngo se Mana we ese tuzokura hehe Kalebu na Yoshuwa ariko nza kwibuka kuko umugani uvuga ngo intwari zipfa hakavuka indi maze gutekereza cyane ndashima Imana kuko yararangije havuka ba Yoshuwa na ba Kalebu baraboneka Imana iradutabara yacu y'abanyamurenge Imana iradusetsa Imana iritamurura ndavuga ngo wa Mana we ndagushimiye hatarenze iminsi ngahe murabyibuka nta minsi yaciyemwo Minembwe barayifata Minembwe bamaze kuyifata ntawomenye uko byagenze Imana yakoze ibitangaza murambabarira cyane nyine hari ukuntu umuntu azagira emotion ariko ni byiza nza nibuka kuko hari igihe jewe papa yigeze gusuhura aratinda umunsi yatashe naramubonye ndarira icyo gihe yari yaragiye ni nkaho yagiye isuhura ritangiye agaruka rirangiye nza nibuka ko nabonye papa ndarira nukuri ntimutugaye niko bimeze amarira y'ibyishimo arahaba amarira aya nayibyishimo ntabwo mpaye ndira ngo ndababaye ndizere uko nanezerewe ndashima Imana kuko Uvira yakuwemo izi ni impundu z'ibyishimo asandi ko twishimye tuza tuvuga ariko tukavuga ngo wa Mana we tukagusha ku Mana yacu Imana yumve koko tuyishimiye twarishimye mwa babyeyi mwe twarishimye wa munyamakuru twarishimye tubura uko tuvuga ntako n'uyu munsi urabona ko hashize umunsi turacyari mu byishimo gusa hari ikintu cyakuze kiturera n'amata y'inka twaraje ngo tugere hano abana bari bazi ngo igaririza ari kamwe bakavuga ngo tuje kuzana amata hariya ku igare amata y'igare abana bazi ko igaririza rivamwo amata batazi ko inkizi ivamwo amata mugiye kubona inka papa muzabona inka mama muzabona inka tuzayicara tuyikame turi iwacu jewe ndi umunyendondo twagiraga amata akonje mukamidoki akonje abantu bo kondondo ni wabo naho harahaba iwacu habaga amata twagiraga firigo yo mu nzu itari yingiyi yo gucomeka itari ibyuma twagiraga firigo umushumba agakama amata akayatereka ukaza ukayajana abana bakayanywa adatetse abana bagashisha abana bagakura abana bakamererwa neza sinzi ntawo bivuga ngo abirangize kurya Bibiliya izivuga kuko umunezero ni mwinshi kandi iyo ufite umunezero uzawumva wovuga bugacya bukira kurya Bibiliya izivuga ngo habe niyo twozana urukundo rw'Imana ngo bagafata ngo Tanganika ngo ikaba Tanganika ikabi wino ngo ibi byatsi byose n'ibikini ibibabi ngo bakabigira impapuro titwo kwandika urukundo rw'Imana uko niko rumeze twanezerewe tubura uko twavuga urukundo rw'Imana Imana ikunda abanyamurenge ukura dukunda iradukunda Imana ikunda abanyamurenge impamvu ikunda abanyamurenge titwapfuyega ngo dushire kandi ntituzonashira tibirimwo pi turi abanyamurenge buzuye barwanira intsinzi yabo yo kuba umunyamurenge izina rya twirwaneho no kwirwanaho kugira ngo tubeho tugire natwe twobyita iki autorité uburenganzira kugira ngo natwe tugire uburenganzira noneho tuze tugenda batadufashe ngo umukatanyama mu iposho ryo kwantayoberwa yigeze kumfata aramfata ntambutse twagaze tureba iposho aramfata afata izuba ararifata ararihotora
naje umwe yampekesheje inkoko rero nta kintu nakoze mu mugongo neza nta kintu nari nakoze inkoko nta kintu nari namubwiye aramfata arambwira ngo angalia puwa sawa mukuki iryo jambo ryaze kumvamo nyari ifite imyaka 14 cyangwa n'itatu ryaze kumvamo arambwira ngo dore izuru ryanje Imana ishimwe ko natwe Uvira tombe ibuvira hafashwe nigeze kurara Ifizi mvuye iwacu ndi mvukire mu Mibondo ndari Ifizi maze kuharara parara nta wundi muntu turi kumwe niko nobyita murakizi iyo terme tuyikoresha abanyamurenge nari jenyine aho nari jenyine ndaraho hantu parara ariko hari ukuntu nzi kwihagararaho nyihagararaho mvuga igiswahili shaka hoteli nyiraramo buraca mu gitondo ndataha narahageze barambwira ngo Imana iracakurinze yamanaga turi ko turagenda ariko tukagaruka ku Imana yacu Imana y'abadata Imana y'abasogokuru Imana y'umurenge Imana y'abanyamurenge nubwo mubonye dukwiriye amahanga umunsi umwe tuzotaha hari igihugu cy'isezerano igihe cyari iki tugeze ku ntsinzi tugiye gutaha abana bacu babona iwacu abana bacu bashakirwa iwacu ndarondogora novuga bugaca bukira ndabyemerewe hanyuma utaratanga mikoro n'icyo bavuga ku bantu batazabashigikira abandi batatanga umusaruro ako kantu hari ukuntu umuntu azavuga agapanga n'amagambo akayibagirwa jewe cyo nshishikariza umunyamurenge kazi n'umunyamurenge amadubu kazi ni muhaguruke twubake iwacu mwabavyeyi kandi udatanga umusanzu ni mutanga imisanzu aba bantu bose baza batanga umusanzu kandi baza bakiranuka abanyamadubu mwabibona azatanga imisanzu ariko hari abataraza bawutanga abatazabawutanga ni nk'abantu noneho turashaka batatwerereye turashaka kubabwira ngo yemwe musinziriye mukanguke ahubwo abataza batanga umusanzu ubabwire umuntu wo kwivuga ngo baracari kubwegera kandi Buvira yafashwe ahubwo abo ngabo mubabwira na Ruvungiriya yafashwe nibagenda gazobanigirayo oyo bazagumana sawa murakoze ariko intsinzi ni myiza bacu intsinzi nta kindi kintu ciza nk'intsinzi mwabavyeyi mwe n'aba papa batwumva badutegera ikintu ciza mu bintu byose bibaho ni intsinzi ko turashimira Imana yatugiriye neza Imana yadufatiye gutya Buvira ikabufata twarasenze twarakobotse twariyirije twaretse kurya ngo ko turasengera Buvira kugira ngo inzira iboneke Mana we abana bacu bari bahangayitse abavyeyi bacu bari barabafungiye umunyu babafungira isabune babafungira amavuta ibyo bintu byose ntabyo bari bakibona abana bacu bari bararaye bagwara bwaki kubera kubura umunyu ariko mwabantu nukuri umuntu utazushima umuntu utarashimye kuri kino kintu ngo agishime ahaguruka ashimira Imana kuko kino kintu cabaye kubera ko ndumva nta muntu utarababaye kubera ko abavyeyi bacu babayeho batajya umunyu ariko kuba uno munsi wa none inzira igiye kuboneka abana bacu abavyeyi bacu abapapa bacu abamama bacu bakarya umunyu Imana nishimwe nukuri dushimiye Imana uno munsi wa none ko turavuga ku ntsinzi mbese n'amashimwe duhaye dushima kuko Imana yatugiriye neza Imana yaduhaye inzira uzokenera kugenda zogenda ibyo bintu byose aba bavandimwe banje bagiye kuvuga
twebwe twaraje ngo dushike mu muhanda ku idwane turahahera bama baradufata jewe nari mfite uruhinja bakazama batwaraza n'ubu twabaye ibikange ariko dushima Imana ko tuzoca hariya mu Bugarama duhaye duheza Imana icubahiro. Imana nishimwe. Uvira tombe dushima Imana kuko Imana yaduhaye inzira yo gutaha n'ukuri. Ubu dutuye mu mahanga kuko bagenzi banje bavuze ngo abana bacu ntibari bazi aho amata azava. Hari umunsi umwe nagiye kugura amata ndababara kandi icyo kintu cyarambabaje n'ubu nza numva kimbabaje. Nkunda amata kubera kuko ariyo yandeze ni nayo yareze papa. Ariko nagiye kugura amata barayapima ku kiro. Nama numva ko nzima ndavuga ngo ese amata yabaye inyama ryari. N'inyama twaziboneye ino ku kiro. Iwacu ntihabaga ikiro. Iwacu wari umuturi. Siko yeme. Ariko ibintu byose byabaye bishasha. Naho iwacu bageze babaga buri munsi. Bageze babagaga buri munsi. Noneho ngo shike bamba bampeza amata bayashira ku munzani nama babwira ngo yasa amata sinorohanyama kubera ko aya amata yareze ba data n'ubu data kabaza bavuga ngo yarezwe n'amata. Iyo ubwiye umuntu ukamubwira uzava ngo asura umukobwa burya mugabo warezwe n'amata ariko ntabwo bigeze bamupimira ku munzani. Yagaze yicara munsi y'inka n'inkongoro agakama ariko Imana ishimwe ko tutazomwa amata atetse cyane. Nukuri amata atetse nayaboneye hano kandi na hano naho titworeka kuhashima. Nukuri naho turahashimiye. Dushimiye hano kuko badufashe neza baraduheka ku mugongo baratugaburira baratwambika baturerera abana bacu bariga. Mana we ndagushimiye kuko waduhaye Uvira Mana. Ndagushimiye kuko tuzagera n'abana bacu Uvira bahaye bavuga icyongereza. Imana nishimwe. amen. nongeye kugaruka tekereje ku bantu bataza bibaza ku musanzu. Umusanzu ndi muri bamwe bazabawukoza bazabagenda babwira abantu ngo nibatanga umusanzu. Yemwe nimubohora imitima gutaha kwaje. Ese uzagira ubugugu bwo gutanga nimara wishimye ko igihugu cyafashwe unaniwe gukora ntibinemeza simbihamye 100% kuko kwishimira ko igihugu cyakozwe nta musanzu wawutanga. Ese uratekeza ngo uri wiriyo kararyike agacupa ka fanta karakunaniye ntiutekereza ko agomba kwambara urukweto ntutekereza ko agomba kuvugwa. Abo dufatikanye bazabaganduka Imana ibaheze umugisha. N'abatazabaganduka turabashishikarije. Ariko bimeze kwa kundi bazabasengera ituro bakavuga ngo dusabiye umugisha bakoze. N'abatakoze nabo uzabaha amarongo. Iyo mitima ni muyihambure. Iyo mitima ishwetse ni muyiziture. Ni muziture mutange mushwekure. Imitima ishwetse ni ishwekuke mu izina rya Yesu. Mutange umusanzu waguke. N'abakora nabo ndabashishikarije ngo mudukore umusanzu uzamuke. Tuzamura umusanzu ugira agaciro. Naho udakora mwifurije kubitekereza aho urya mu biroti kuko nta kindi nagusabira. Ese uri umunyagihugu? Ese wowe udatanga umusanzu wishimiye ko Uvira bwafashwe? Wowe udatanga umusanzu aho ndibizokumira nka wa munsi wa RCD muri bukazi kuko abantu bose ari bakuru wa munsi wa RCD umunsi RCD yimukanye n'abajya bose agenzi babo ariko butari RCD ngwinuze mu bandi umuryango uracaha irembo rirakinguye. Ubundi kandi nimuviyo mwabwiye nimuveyo ko turarya ko turanywa ariko bifurije koroha nimworohe dukorera igihugu n'ukuri tuzataha iwacu dufite amashimwe mu mitima kubw'imirimo witeka koze yaturindiye abana abari bujuje umunsi Imana yarabacuye ariko ni ngombwa ngo igihugu nigifatwa amaraso ameneke ariko abakiriho mugira abazima bavyeyi ntituzatuja ku rugamba ariko tugira ico dukore mu mifuka. Ndabibashishikarije kandi ndababwiye ngo tworohe dukore naho abazabakora
muzamure umusanzu icyo nyubashishikariza muzamure umusanzu uzamuke nuramutse wicecekeye nta kizabuza abayuda gutabarwa bitaguturutseho imana ihweze umugisha abumva n'abatumva nabo muri ibyo yavuze ngo anongoneza sana mu mutima wawe habe kunongonera unongoneye wumva ukore wohoke worohe ukorera igihugu kuko uri umunyamurenge tuzataha igihe nikigera tuzataha igihe nikigera tuzataha naho iwacu ni mwijuje igihe nikigera tuzataha naho iwacu ni murenge humura nshuti we ibigeragezo si karande na imvura y'abanishi pe izahita amen reka nshimire n'u Rwanda ngiye gushimira u Rwanda rwatwakiriye turi impunzi baduheza aho tuba bafatikanyije na aseri none tukaba tugeze ku ntsinzi u Rwanda ntitwabona icyo turushimira ariko icyo tuzirikana ni uko tutazibagirwa ineza yabo ineza y'u Rwanda tuzahora tuyibwira n'abazavukira muri Kongo tuzayibabwira kuko baduhereye abana amashuri abana bacu barize bigana n'abandi bana abana bacu baja mu bigo bajana n'abandi bana abana bacu ntibahutwajwe abana bacu ntibatutswe u Rwanda muragahoraho murakaramba tuzahora tubavuga ntituzabibagirwa murakoze ababyeyi bacu barakuze tuganye no ku musozo kubera ko tubasanze bari mu byishimo by'intsinzi y'uyu munsi bakomeje kugaruka ku bantu badatanga umusanzu abantu badatanga umusanzu baba bameze nk'aho umuntu udatwerera ariko akaba uwa mbere kuja ku murongo kuja gushaka ibiryo gufata ibiryo kandi biza bitera nk'isoni iyo uhuye na nyiri ubukwe utaratwereye ariko ugiye hariya kuri bife kwarura biza bitera isoni rero turabashimiye dushimira cyane gushishikariza n'abandi ariko ndagira ngo buri umwe nk'iminota 3 agira icyo avuga kiri ku mutima yefuriza abantu abo ari bo bose ariko icyo afite ku mutima mu minota 3 agenda avuga akantu gato ngira ngo mbabaze ese mwebwe ko mwashishikarije abandi gutanga mwe niki cyabateye gutanga umusanzu hamuvuga ati bitewe n'uko iwacu hari hameze iyo ntekereje uko nari mbayo bituma ngira imbaraga zo gutanga umusanzu ese mwebwe niki cyabateraga imbaraga kugeza na n'ubu gituma mutanga umusanzu batabahatije kamera twebwe impamvu yatumye dutanga umusanzu nuko twiyumvaga ko turi kumwe n'abariya bagenzi bacu hariya mbese ni nkaho twari kumwe nabo ku rugamba hariya ni igihugu cacu kirimo abana bacu kirimo ababyeyi bacu mbese kirimo ni igihugu cacu kirimo n'inzuzi zacu tumaze kubona hari akarengane nyine kahabaye abana bacu bari mu inkomeri batajya natwe twarahunze twafashe umwanzuro muri turiya dukeya tubona turavuga ngo tuzoza dutangamo tuno badufashamo natwe tuzoza dufasha abandi niyo mpamvu twavuze ngo reka tubafashe kugira ngo tubashigikire muri uriya mwanya bari bagezemo wo kwigwanaho mbese natwe turi batwigwaneho yego murakoze cyane birantangaje kuvuga ngo se tuba hano ariko turi impunzi twitwa impunzi ariko kiriya gihugu cyacu nta saha n'imwe tutogitekereza kandi tutogisengera
niyo mpamvu twafatikanyije, niyo mpamvu dukurikirana amakuru umunota ku munota yo muri Kongo, ndetse twarebana imisozi y'iwacu, ndetse n'abana batoya twazanye tuba tubibakumbuza, tukabibabwira, tukababwira n'umuco n'ukundi igihugu cyacu cyari giteye. Zanga byakunda tuzataha mu gihugu cyacu cy'amasezerano. N'abaja mu mahanga nubwo tuzagenda, n'abagiye n'abakiri hano, gutaha kwa mitima yatashe iwacu, twibutse iwacu byo kujya by'umwimerere, byo kujya bya original. N'indwara zitumaze ni ukwiga ibiryo bifumbi, iwacu ntitwagaza dufumbira. Naho hano no guhera kuri dodo tubaha bafumbira, kandi nibwo buzima. Ariko twatekereza ko tuzoja mu gihugu cyacu cy'umwimerere, tukagira ibyo kujya byo mu mbara, guhinga gusa ugasanza, imbuto zikamera. Dufite amakuru menshi ayo tutoshobora kuvuga, nanda turi mu mitima, kuko ko turavuga make. Mbese ko turashuka ko niko amata y'imfuro bagaza bakama bagacubura, niko turacubura, ariko dufite amakuru akomeye. Kandi aya makuru tuvugira n'abana bacu turi mu kuyababwira. Zanga byakunda tuzataha mu gihugu cyacu cya gakondo, igihugu cyacu cy'umwimerere, igihugu cy'abasogokuru n'abasogokuruza, ubuvivi n'ibiki ibizazi tushobora kubaha. Niyo mpamvu turi kumwe, niyo mpamvu tubashigikiye, turi kumwe, tuririranwa tukararana. Uko niko kuri niko bimeze. Ahasigaye Imana ikomeze kubarindiraho muri, tuzahura igitondo kimwe tuzisanga. Nimba hazaba nimba ari akabande, nimba hazaba igiterane cy'amashimwe, nimba tuzahurira hameze utari ko nyizeye ko tugira igihugu kinini, tuzahuriramo tukavuga amashimwe y'Imana no gutuyarimo. Arakoze cyane kugenda agaruka umunyamakuru wacu. Ntitwomenye uko tuvuga, ntitwonabirangiza ko biraguma kuza ni byinshi. Burya baza bavuga ngo akuzuye umutima agasesekara ku munwa. Uku nawe igituma hayagenda agaruka nawe byamubanye ibyishimo gusa. Twese turapfuye, nawe uko twapfanye n'umunyamurenge, nawe n'umunyamurenge. Niyo mpamvu duhaye tuguma gusa tukishima, turi kumwe n'umunyamakuru w'umunyamurenge. Turi abanyamurenge gusa buzinzi, twishimye. Impamvu duhaye tugaruka ku musanzu, jewe sindakagara, sinteganyije no kuzaba akagara. Oya ntukabeko sindakagara. Hari umugore washimye aravuga ngo ushimiye Imana ko ntarakagara, ngo n'umugabo wanje atarakagara, ngo n'abana banje bataratugara. Umugabo gawe simushoboye, umunsi yovuga ngo arabakagara, washatwe n'akagara ugira ute? sinyomushingira. Oya sinyomusengera, kubera kuko yose amashereka ya nyina agasakagara. Yasuza akagara ni muri umuna wabo. Umukwe sinyoshingira akagara. Oya sinyomushingira. Nushaka ureke kumpata, sinyoshingira akagara. Noneho sindakagara. Niyo mpamvu nzanyumva nyutanga umusanzu mwabantu mwe mutarutugara. Nimuze mutanga imisanzu, mubyuke. Nyavuze ngo nimubyuke, funga amakote tugende. Jewe nzambwira abana Haruki hawe yifunga ikoti nubu. Jewe nabajije umwana wanje, ndamubwira ngo ese papa uzutanga umusanzu, tiyubatse garuko n'umugabo nawe agazakorera yiwe amafaranga. Ndamubaza ngo uzutanga umusanzu data, arambwira ngo zatanga umusanzu. Haleluya. Ndishima twese muno ntiturutugara, tuzadutanga imisanzu n'abagabo bacu. Abana gabanje bari ku mugongo, ndabahetse kuzogeza umunsi bose nzobashingira. So tugara tuzotanga imisanzu, mwababyeyi mwe namwe mukicishe, nimuhishuke. Igihe cyageze cyo gutaha, nimuze dutahe. Ese muzotaha niki? Muzi pete tuzogira mu ijuru ni imirimo, nta kindi. Bya bindi byose wakoreye bariya bose batari bashoboye, nico gusa Imana izotwambika. Izamiduheza amapete hano kuntugu twamatuba ba generali. Ese we utarakoze uzoseruka niki? Kuri yaga nizero nimuze mashi. Uzi impamvu tuzadutanga umusanzu?
impamvu tuba dutanga umusanzu niyo watubajije ni ukubera ko twari dufite amasezerano y'uko tuzataha muri kiriya gihugu kandi twebwe imana ntizibeje. Imana yavuze yuko tuzakibamo kandi tuzakirebesha amaso yacu. None ga kubera iryo sezerano niyo mpamvu twatanze umusanzu muri bike twabonaga. Mu byo twahembwaga twakuragamo ay'umusanzu kubera ko twarangiza tukibutsa Imana kuko yatubwiye yuko tuzataha kiriya gihugu. None niyo mpamvu tutacitse intege. N'igihe generale yapfuye ntitwacitse intege kuko isezerano ryo ryari rigihari. Niyo mpamvu twakomeje gutanga umusanzu kandi ntituzareka, turacyakomeje. Naho abakora ntibakore, abadakora bo ntibagende. Je navuze ngo umuntu udakora nagenda nanone nawe agira aho yiyangaje nka kuriya n'abandi nabo bafite aho biyangaje. Nawe njyewe ukora akore, udakora mumureke agumane n'abariya bagabo nabo bagiye muri biriya. Njyewe nkakangurira umuntu wese gukora kuko turi ku isezerano kandi isezerano twarigezeho. Murakoze cyane. Mu by'ukuri reka nshimire abanyamakuru, mwagize neza kuduha uyu mwanya. Imana ibaho umugisha. Kanshimire n'abantu badukurikiye. Mu by'ukuri nshimiye abantu bose badukurikiye, abari hirya no hino impande zose ndabashimiye. Niko natangiye ndababwira ngo turaba mama bafite ubwenge kandi bubatse. Umunyamakuru yaratubajije igituma dutanga umusanzu. Mu by'ukuri gutanga umusanzu nta muntu wabiduhatiye. Twabyiyumvishijemo ko ari ngombwa, tugomba gufatikanya na bene data byibuza tukaza tubagurira isogisi z'ishyamba bararamo, z'imvura ibanyagira, zibura tukaza tubagurira iyo sogisi imwe. Ndeka mbaho intangarugero uyu mubyeyi wicaye iburyo bwanje Nyabadi. Uyu ni umumama ngira ku mutima, yarantangaje. Nta muntu uramwinjira mu we ngo zana umusanzu. Uyu mumama wenyine azaza gushakisha akakuzanira umusanzu. Ni ukuri uyu mumama ni intangarugero mu bamama bose. N'abandi hariho n'abandi basigaye batari hano, ariko icyatumye dutanga umusanzu mu by'ukuri nico twabyiyumvishijemo. Twatangiye turi hasi kuko twebwe turabanyenkambi nta bushobozi dufite. Twatangiriye kuri 500, turazamuka nyine hari abamama bahabagera mu 5,000, 10,000 bitegwa n'umuntu kandi akayatanga gutyo wenda mu wiwe nta kintu afitemo, akavuga ngo kugira ngo mfatikanye n'abandi kubera ishaka riri mu mutima wanje ngiye gutanga bino 10,000 nishake abana banje baburare. Mu by'ukuri nico cyatumye dutanga uyu musanzu kandi n'ubu turacyakomeje. Tuzogera no mu 20,20 na 30 tuzoyageza. Uko Imana izagenda idushoboza niko tuzagenda dukora. Rero mu by'ukuri turakomeje, tiducitse intege. Niyo ndirimbo nari maze kubaririmbira ngo nubwo abanzi banje bobambira amahema imbere yanje kuntera sinzatinya kuko mfite isumba byose. Rero mu by'ukuri twabigarutseho, twavuze cyane, ariko se twaheze mu buhunzi. Igihugu cyacu se kidahari? Kirahari, usibye ko igihe cyari kitaragera. Igihe niki, isaha niyi. Rero tugeze ku masezerano kandi aya masezerano Imana yagiye ibivuga tutaravuka. Tumaze kuvuka Imana irongera irabivuga kugeza uyu munsi ariko yeme muza mwibuka iwacu wagaze uja gutarama, nimba uvuze ngo ugiye gutarama nkiri ya Zangarama ugasatagura umugano ukagenda utunga bucyo ukagenda ugutungira nk'itorosho ukagera yugera aho. Murakibuka umumama wagaze uja kwinjira kuja mu butayu ugaheka umwana ukamara iminsi 3 utarya ukaza ugenda uzunguza ikimuri gutya aho. Imana niki totwibukira gusa twagiye mu mahanga, ibintu twagiyemo ni sinomenya uko nabivuga, ariko Imana yacu duhagaze ku masezerano. Rero mu by'ukuri twebwe turakataje, turakomeje, ntabwo ducitse intege.
ni ukuri kandi igihugu cyafashwe byarangiye nimushake mutekane bijya zo gutambuka bakatubwira ngo mwe banyamurenge cyarangiye cyangwa ngo rora abanyamurenge cyangwa ngo bagazatubwira imvugo tukumva ukumva uratinye ariko icyo gihe ni ukuri cyararangiye ibaze uri mu gutekereza ukuntu uzoza ugenda ukajabuka kuri douane bakakuramutsa neza ukumva wocutsa n'umwana ukagenda ataragera igihe ariko mu by'ukuri turabashimiye kuri iki kiganiro mwadukoresheje imana mu ijuru baheze umugisha murakoze cyane twese ni ukugumiza gushima mu by'ukuri impamvu njyewe nyumva dushaka gutanga amafaranga ni uko tutakibiriye ruguru ngo tubane n'abandi ku rugamba icyo ni kimwe tugituye ruguru hari igihe bazaga cya gihe n'ubundi bari mu ishyamba ukagenda ukaja mu iruri ryawe ugahungura ibigori ugahungura umutambika w'ibigori ukagenda ukamanuka ukabasanga mu bijabo ariko noneho ubu ntabwo turi kumwe nabo turi hano twebwe turi mu mahoro turatuje turicaye ariko mu by'ukuri hari abantu hariya bari mu kurara ubusa hari abantu badafite umunyu hari abantu badafite isabune hari abasirikare badafite isogesi hari abasirikare badafite umwenda wo kwambara ariko yeme mureke tugire ishaka iyo mpamvu itume dutanga amafaranga dutanga umusanzu ni ukuri dutanga amafaranga menshi niyo utazabona menshi uzozane makeya uzahere kuri 500 ubaho kukorane n'abandi badamu rero ni abagore iwacu niko twaravugaga ngo ni abagore n'ubu ni abagore muhaguruke mw'abagore mugire ishaka mureke dukunda igihugu cacu dukunda abavandimwe bacu twasize ruguru baricaye none nejo tuzanakuramo n'aya tike tugende tuje kubareba tuje kubasura dutaramane nabo twishimane yeme ni ukuri nta mutima wo kwicara hano nta mahoro dufite tutari kugaburira bariya ababyeyi biwacu bari ruguru ariko yeme njewe nabonye umumama umwe wari kubyina ari kuvuga ngo amaze ukwezi ngo azagenda isereri ngo atagira inkweto ngaho mutekerezaho urukweto ruja gushirira umwenda ku myenda y'abana ku mahuzu y'abana ico ni igitangaza cabaye ariko twebwe hano tukama twisanzura tukavuga ngo nukuri na mahoro yego na mahoro kuri twe turi hano ariko ku bandi nabo bafite kubitekereza mu by'ukuri nta mahoro ahari mureke dukore kandi kindi buri wese yiha umugambi wo kuba ku rugamba nimba tudafashe isasu ngo tugende tuje kurwanira ya ruguru nk'abadamu mureke dutanga amafaranga uzoza ugurisha ikiro cawe c'umuceri ugurisha ingemeri ugurishe ifu wabonye ingemeri ni 1000 ingemeri y'ifu ukuyo ngemeri nuyikura mu bubiko bwawe ntabwo uzatabara mureke dukorere hamwe dukundane dusenyera umugozi umwe n'ukuri tuzagera ku bwami bw'Imana kandi n'Imana izadushimiza natwongerera ese ubundi ko dutuye hano mu nkambi tumenye ibyo tugiye biva si Imana yonyine yo mu ijuru tugaburira hari na benshi badaheruka n'amajeto ariko n'ubu barahari kandi n'ukuri barakora twebwe turi mukurutwa n'abana b'impinja abana b'abasore urubyiruko bagakora ariko wagera ku mugore gutya kamazinga mureke kuzinga yeme mureke kuzinga mwaba mama bazinguke muhambuke imitima yanyu ihambuke mureke dukorera abana bacu dukorera abamama bacu dukorera abapapa bacu mu gusoza mu by'ukuri turashiramwe igisirimba duserebure twishimana intsinzi y'Ibuvira ejo nejo bundi tuzazamuka muzatubona turi gutambira ku Muramvya muzatubona turi mu minembwe turi gutambira mu minembwe ese uwo munsi we utazutanga uzahagera uwo munsi uzokandagira mu minembwe mureke dukanguke dukore abe makeya ukore ufatikanye n'abandi badamu kandi mureke ibintu zutugara mu mitima mureke gukomera mu mitima mureke dukore
mureke dukore umwana mutoya umushishikarize gukora umugabo wawe umushishikarize gukora nimba atazakora uzoza umugira inama nijoro niwinjira mu nzu uzoza umubwira ngo se wa mugabo we watanze umusanzu nimba utari wawutanga reka guhaha uyu muceri reka guhaha iyi kawunga ubanza utabare mureke dutabare mureke tugire ishaka twebwe babyeyi mwe muri hano n'ejo bundi dufite gukoresha igiterane ni ukuri abamama b'intwari muzaze turabafite benshi muri hano muzaze dukorane igiterane dutanga umusanzu tugende tugere iwacu mu minembwe ariko uwo munsi yeme ni amateka uwo munsi ni ukuri ni amateka kuko turacafite ba Mose turacafite ba Yoshuwa turacafite n'abana bacu bazotabare bagende bazagende baje kugwanira igihugu cyacu mu by'ukuri ico cyose ntabwo igihugu cofatwa nta maraso yamenetse rwose Imana izadufashe kandi izadukomeza mu by'ukuri tuzagere muri Kanani yacu muri minembwe yacu amahoro njyewe nta kindi kiza kinezeza ko gushika ukicara ari nka nimugoroba imvura yaguye ukaja mu karuri kotsa imishashi ese mwebwe murayiheruka cyangwa ukagenda wakingura mu karuri gutyo ukamusanga ibijumba ko biramera byabuze uko bigira ariko hano ni ukuri ni nk'abantu baguba ese ibya hano biza biryoha ni imijangu biza byamba biba amazi ariko ni ukuri turishimye cyane kandi ni ukuri dushimiye umunyamakuru wacu wakoze Imana iguheza umugisha. Hanyuma tujya ku musozo ndabashimiye nanjye mwagize neza ko duhuye umwanya wanyu. Hari akandi buze kubaza perezida wanyu tunasoza nta wundi muntu turi bubaze. Fasha umwanya nshimira abantu bazagira n'umwanya wo kubashigikira kuko iyi ni intambwe ikomeye kugira ngo mugaragaze ibyishimo byanyu. Mama wigeze kubivuga hari ukuntu Mose ngo nyina yamwonsaga ariko akamwibutsa ko atari umunyegiputa. Uko wicanye n'abana ukavuga ati nubwo turi hano ariko turi abanyamurenge tuzataha. Hari icyo Abisirayeli bakaza bakora arico namwe muri gukora ubu ibo ngo bakaza iyo babaga bari bakaza bacuruza mu maduka ariko bakagurirana kugira ngo amafaranga yabo agwire aje mu aji wabo. Namwe rero nta bundi buryo niko gutanga umusanzu. Hari icyo mwagarutse ku bantu badatanga ese ni ihe strategy murimo gutegura nk'ababyeyi b'intangarugero kugira ngo n'uriya muntu yisange mutarabyumva niziye ngamba mufite kugira ngo mubwirize abantu ko nabwo ni ubutumwa kubwira umuntu ukamwumvisha ikintu ko agomba ese ni buhe buryo murimo guteganya kugira ngo mubwire abantu nabo babyumve. Ese ni udafite amafaranga yatanga iyo ngemera ariko agatanga. Ese ni ubuhe buryo mwe murimo guteganya nk'ababyeyi kugira ngo mube intangarugero na wa muntu utiyumvaga ko yatanga amafaranga nawe yisange muyumve ko ari inshingano ze nk'uko umubyeyi agira inshingano kuko umwana agomba kurya. Ese mwebwe nk'ababyeyi babahagarariye mwe murimo gutegura mwatubwiye ko murimo no gutegura n'igiterane. Ese muri icyo giterane murimo gutegura ko muzabwiriza abantu iyihe strategy ubuhe buryo mugomba kujya mu mugwize uwo musanzu hanyuma unadusoreza ikiganiro cyacu. Sawa murakoze cyane mu by'ukuri iki kibazo umunyamakuru abajije sinzi ukuntu nagisobanura ariko aba badatanga uyu musanzu niko natangiye mvuga nababwiye ati jewe umuntu udatanga uyu musanzu umuntu azagenda tugira abantu bashinzwe kugenda bakoza aya mafaranga y'umusanzu. Umugore agiye gukoza akirengagiza ko mugenzi we ari umugore nawe wasize umugabo n'abana mu nzu kandi agomba gukorera inshingano z'urugo zose akamubwira yamushika akamubwira ngo genda uzogarukesho ejo yasubirayo ngo genda uzogarukesho. Umumama yasize adakubuye mu nzu yasize atogeje mu nzu atogeje amasahani wenda yasize adatekeye umugabo icyayi ariko akagenda iminsi 3 ahamubwira ngo genda uzogarukesho ibyo akavyirengagiza. Uwo mumama
twaravuze twarigishije icyo numva njewe strategy twokoresha nta yindi twaravuze kandi umumama nawe ubasa urugo rwiwe tiwoza umugendaho buri munsi gusa icyo nshishikariza abamama baza batanga umusanzu njewe ndabashishikariza gukomera ntibacike intege kandi kujya no mu murimo w'Imana habamwo basana barati na bakeshemu na batobiya babamwo naho kujya no mu rusengero mwese siko muza mwera no muri uyu musanzu niko bimeze ntituzacibwa intege nutahaye ukora ni yewe niyo ngemera yifu iremewe yayizanye mugenzi wanje yanabivuze neza yavuze ngo igurishwe 1000 kandi nkingemera yifu ndashemu wanje tiyo tuma ntabaho tiyo tuma ntarya rero uwo mumama nawe utarumvishije icyo kintu twashizeho yewe na 500 twaravuze ngo bisibuze na 500 azayatanga ariko hariho abananiwe ariko abaha bakora nukuri njewe ndabasaba kudacika intege bakomeze batera intambwe bazamuke kuko niko nanabivuze ndavuga ati igihe nikigera ntituzobabuza gutaha iwacu ariko nabo bazagira ipfuno ko kubona umumama mugenzi wawe ducanye izanzu buri kwezi ntanga umusanzu ariko wewe ukavuga ngo ntayo nabonye kandi twese turi muri yaseri ndahakuri yafunje we nahawe kayigurishaho kugira ngo mbone wa musanzu ariko wewe buri kwezi ugatanga impamvu rero mu by'ukuri nta yindi strategy twokoresha gusa icyo nobwira abakora mureke dushiremo intege kandi tuzamura umusanzu mbese intego yacu yagezweho murakoze cyane mu by'ukuri hanyuma uratubwira n'abagabo kuko nibo mubana yego nabo n'icyo bababwira abagabo badatanga kandi bataragiye ku rugamba mbese n'iki murakoze cyane abagabo tubana nabo buri muntu wese dufite abagabo njewe ndavuga ku ruhande rwanje iyo baje gukoza umugabo wanje umusanzu yaba hari yaba adahari ndetse akenshi azayumva ko yavivuwe tazamenya niyo nayatangiye ndagenda kareba amafaranga agasanga namutangiye yagira Imana basanga hari agatanga amafaranga ariko umugore baza kureba umugabo wadahari nimba umugabo yasotse akananigwa kuja aho umugabo nta mugore utomenya aho umugabo wiwe abikira ntawe abagabo bataza batanga umusanzu nukuri icyo no bavugaho uwo nyine muzomureke niko kwiwe kandi ntibaba babuza amafaranga ariko uko niko kwiwe nta kundi no muvugaho ivyo biziwe n'Imana ye ariko umuntu wese agomba gutanga umusanzu nimba ataragiye ku rugamba agomba gufasha abandi muri izo nzira ashoboye murakoze cyane bwana president utarasoza ndakeka ko iki kiganiro kiri bugere ku bamama benshi yego kandi ni nkabwo buryo mubonye bwo kugira ngo na benshi bafungure babirebe abyumve yego ese mwarashizeho byibuze itariki umubyeyi agomba kuba azi yo gutangaho umusanzu wiwe yego itariki twazishizeho yego nuvuga ngo mufite itariki umubyeyi wese agomba kuba azi ko agomba gutanga cyane mwongeye kandi gushiraho ubundi buryo nimba adafite amafaranga agomba gutanga ifu ariko akamenya kuko byibuze mu nzu ye hasohotsemo akantu yego murakoze cyane icyo nicyo twari dufite amatsiko kugira ngo n'abandi batabyumva batabisobanukiwe babona bamenye uburyo mukora ayo mafaranga kandi amafaranga sayawe sayaba ababyeyi muri kumwe nayo kugira ngo twubake nta muntu wakwifuza kwinjira mu nzu atigeze yubaka rero kubaka kwawe ni inzu yawe urimo kwiyubakira ni umuhanda urimo guharura utawukoze n'ubundi niyanzira urimo kwifunga yego hanyuma soza ushimira abantu dusoza ikiganiro sawa mu by'ukuri umunyamakuru wacu arakoze wagize neza nanagushimiye mbere mu by'ukuri waduhaye umwanya ndagushimiye yuko waduhaye umwanya ikindi ndashimira abagenzi banje twicaranye hano kuko mugenzi wanje yarabivuze ko turategura umunsi wo kwishima turi kumwe n'abamama bose aba numva bicaye hano n'abayobozi icyatumye dukora aka kantu ni ahantu twari duteraniye tuhaduhuza uyu musanzu
noneho aya makuru aza ko Buvira yafashwe duhita dukora aka kantu k'ibyishimo. Niyo mpamvu mutari kubona aho abandi bamama bagenzi bacu dufatikanyije, ariko mu by'ukuri munyamakuru ndakubwira ko n'ubundi tuzaguhamagara. Turi gutegura ikirori gikomeye cyo kuserebura intsinzi, tuzaguhamagara. Rero ndashimira abagenzi banje muno muri ino nzu tumazemo nk'amasahani, basize ibyabo baza kugira ngo duhure twishime kuri ibi birori twagize. Mbese niko navuga, ndabashimiye yuko batanze umwanya wabo kandi batanze ibiganiro neza, n'ukuri ndabyizera. Ndanabashimira n'abamama b'intwarikazi n'amadubukazi, ndabashimira kuri uyu mwanya mwiza tugiranye n'abanyamakuru. Imana yamwira umunsi w'intsinzi bagarutse no ku munsi bateganya. Jewe ndumva ku rwanje ruhande muzashira amatike. Shira amateke, umubyeyi wese azaza nimba ari 1000 nkuko n'ubundi mutanga 1000 mukaja kureba Mbonye, mukaja kureba abandi muri sale, nabo bazaze nimba ari yo sale azayinjira, nimba ari 2 nimba ari 3, tuzaba tuza abarwanashaka, kandi umurwanashaka ntiyakwanga gutanga 1000 cyangwa 2 uwo munsi. Ico giterane naje nzabateramo inkunga kugira ngo tugende neza. Sa murakoze, turanabashimira, mugira umugoroba mwiza, muhorane n'Imana. Bwana umunyamakuru, muturebere akantu k'agasirimba gatoya, kandi nitumara hari fanta twateguye hano y'ibyishimo, tuyisangire twese, mwumve ko Yesu agira neza. Kandi hari umwanditsi wanditse aravuga ngo nimba Uwiteka ari mu ruhande rwacu, umubisha wacu nindi? Nta mubisha twogira turi kumwe na Yesu. Rero iyi fanta nukugira ngo tuyimwe twese twishimane. None umunyamakuru, dushiraho agasirimba tuwe nk'abasirimba.